Hahirwa umuntu wizera Uwiteka, Uwiteka akamubera ibyiringiro. Haleluya! Mana yo mu ijuru ishimwe. Mana yo mu ijuru ikuzaniye aya magambo kuko yamaze kumenya neza ibihe urimo. Dore ibintu rero Uwiteka agiye kugukorera niba umwizeye. Dore ibintu Uwiteka agiye kugukorera. Uwiteka ikintu cya mbere akubwiye, arakubwiye ngo agiye kukubera ibyiringiro. Haleluya! Hagiye kukubera ibyiringiro niba wizeye Uwiteka. Uzahwana n'igiti cyatewe hafi y'amazi. Niba wizeye Uwiteka, ubwo burwayi araje aburangize. Niba wizeye Uwiteka, iyo nzara araje ayigukize. Niba wizeye Uwiteka, izo ntambara araje azikurwanire. Niba wizeye Uwiteka, uwo mubabaro araje awugukuremo, ako gahinda araje akagukuremo. Ho nibyo, uri imfubyi birashoboka, ariko ngo izere Uwiteka. Haleluya, haleluya! Nanone Mana yo mu ijuru ishimwe, Mana yo mu ijuru uhabwa icyubahiro. Mana yo mu ijuru ivuganye nawe amagambo akomeye, amagambo meza cyane dusanga muri Yeremiya bice 17 umurongo wa 7. Haranditse ngo: "Hahirwa umuntu wizera Uwiteka, Uwiteka nawe akamubera ibyiringiro, ngo kuko azahwana n'igiti cyatewe hafi y'amazi, gishorera imizi mu migezi, ntikizatinya amapfa nacana, ahubwo ibibabi byacyo." Hahirwa umuntu wizera Uwiteka, Uwiteka akamubera ibyiringiro. Haleluya! Mana yo mu ijuru ishimwe. Ngo kuko azahwana n'igiti cyatewe hafi y'amazi, gishorera imizi mu migezi, ntikizatinya amapfa nacana, ahubwo ikibabi cyacyo kizahorana itoto, ntikizita ku mwaka wacanyemo amapfa, ngo kandi ngo ntikizareka kwera imbuto zacyo. Imana yo mu ijuru ishimwe. Imana yo mu ijuru ikuzaniye aya magambo kuko yamaze kumenya neza ibihe urimo. Dore ibintu rero Uwiteka agiye kugukorera niba umwizeye. Dore ibintu Uwiteka agiye kugukorera. Uwiteka ikintu cya mbere akubwiye, arakubwiye ngo agiye kukubera ibyiringiro. Haleluya! Hagiye kukubera ibyiringiro niba wizeye Uwiteka. Uzahwana n'igiti cyatewe hafi y'amazi. Niba wizeye Uwiteka, ubwo burwayi araje aburangize. Niba wizeye Uwiteka, iyo nzara araje ayigukize. Niba wizeye Uwiteka, izo ntambara araje azikurwanire. Niba wizeye Uwiteka, uwo mubabaro araje awugukuremo, ako gahinda araje akagukuremo. Ho nibyo, uri imfubyi birashoboka, ariko ngo izere Uwiteka, nawe arakubera ibyiringiro. Ntabwo ubona ibintu bishoboka, uri kureba iterambere ryawe ukaribura, uri kureba abana bawe ukabona urababura, baragucitse, bagiye mu byangwa n'Uwiteka, ariko ngo izere Uwiteka, ngo nawe arakubera ibyiringiro. Haleluya! Uri kureba akazi kanze, akazi kabuze, nawe ugafite kakunaniye, bari kukugenzereza muri ako kazi, mbese Satani yagusanzemo ibintu yabivangavanze, ariko arakubwiye ngo: "Nyizera, nanjye nkubereye ibyiringiro." Haleluya! Imana yo mu ijuru ishimwe, Imana yo mu ijuru ihimbazwe. Ngo ntabwo ngo Uzigera umenya ko uri muri ibyo bibazo. Niwizera Uwiteka, akaguha amahoro ye, akaguha urukundo rwe, akaguha ubutabazi bwe, akaguha uburinzi bwe. Haleluya! Imana yo mu ijuru ishimwe. Ivuganye nawe aya magambo akomeye, irakubwira ngo: "Mwana wanjye," ngo: "Mugabo, mugore wanjye," ngo: "Mwana wanjye, nyizera, nyizera unyiringire, nanjye ntabwo nzagukoza isoni." Imana yo mu ijuru ishimwe. Tubeshejweho no kwizera Yesu gusa, naho ubwenge bw'umwana w'umuntu hari igihe butokorwa. Hayiwe, uwo Mwami yamaturengera, Yesu yamaturengera, yamaturengera, atwitayeho, yamaturengera, yama. Hayiwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe. Ivuganye n'abera, ibabwira amagambo akomeye, irababwira ngo: "Nimunyizere," ngo: "Nanjye ndi ibyiringiro byanyu." Ubutayu waba uri gucamo, yego urarwaye cyangwa urarwaje, urwariye mu bitaro bikomeye, bakubwiye ko indwara yawe idashoboka, bakubwiye ko indwara idakira, none ubu uri aho utegereje urupfu. Uwiteka avuganye nawe amagambo akomeye ngo: "Nyizera," hayiwe, ngo: "Nanjye nkubereye ibyiringiro." Mana yo mu ijuru ishimwe. Nyemerera rero ucishe bugufi umutima dusenge. Mana, mu izina rya Yesu, mpagaze mu mbaraga mpabwa nawe, mu izina rya Yesu, kandi ndategetse unyumva arwaye ntakira indwara z'amoko yose, mu izina rya Yesu zikuweho, mu izina rya Kirisito Yesu. Unyumva ashonje ntiyakire ibyo kurya, mu izina rya Yesu. Uwabuze amahoro, ufite ubwoba, ntiyakire amahoro, mu izina rya Yesu. Imfubyi n'abapfakazi ntibakire uhumure rivuye kuri Kirisito Yesu. Haleluya! Mana yo mu ijuru ishimwe. Abagabo n'abagore, abadafite amahoro mu ngo, abadafite amahoro mu kazi, ntibakire ihumure mu izina rya Kirisito Yesu. Abasore n'abakobwa nimwakire ihumure. Abashomeri mwe nimwakire akazi mu izina rya Kirisito Yesu. Urakoze Nyiringabo, urakoze, ndagushimye. Haleluya, haleluya, shalom.